Hello, iyi ni The Focus kanagasobane kacu kagufari kugasobanutse uyu munsi muzane filime yiswe Shut Up and Dance wicara ugubwe neza ndabizi ko uri buze kuryoherwa. Mu mashusho atangira tubona umugore uzuparika ahantu muri parking aba ari umwijima abasa nk'afite ubwoba twajya kubona tukabona yakiriye message kuri telefone ituma afata imfunguzo z'imodoka ye akazisha mu ipine ry'inyuma akahita avongaho. Mu mashusho akurikiyeho twerekwa umwana ubukiri muto cyane witwa Kenny. Uyu nguyu ngabo w'ubuzima bworoshye bya atari abana na nyina ndetse na mushiki we ndetse anakora mu karesitora kaba hafi aho. Kenny ngabo ari umwana mwiza bya atari ndetse akunda gufasha abantu bose bamwegereye haba ari mu kazi mu rugo ndetse n'abakiriya bose baba bahiriza ibyo kurya bamwishimira kuba ngo abafasha. Nk'urugero umunsi umwe tubona Kenny arimo arasubiza akana kaba kataye agakinisho kako aho muri restaurant aka kana kakamusekera kahita kavongaho. Mashusho akurikiyeho Kenny ageze mu rugo asanga laptop yisa nk'ayibwe atangira kuzenguruka inzu ayishaka ariko yagera akayisangara mushiki we ari kuyikoresha mu cyumba cye. Kenny ahita imwaka vuba na bwangu asa nk'ari ibintu ari guhisha muri iyi laptop. Kenny ayijyana ku ruhande tukabona ari gushaka kujya kuri internet agasanga hagiyemo virus muri computer. Agerageza kuyikuramo ariko bigakomeza kwanga. Ibi ngibi bituma adownloadinga programme ku rubuga rwa rutemewe kugira ngo arebe ko yakuraho iyi virus. Iyi programme koko irakora kuko ya virus birangira ikuweho n'ingo ni Shlive, ariko twagiye kubona tukabona kamera yo kuri laptop ya Kenny bisa nk'aho yatse bimeze nk'aho ari umuntu urimo uramureba. Uwo mugoroba babwije bya atari tujya kubona Kenny arimo arafungura laptop iyo agatangira kujya kuri internet agira ngo yirebere amashusho y'urukozasoni. Haca akanya gatari kakahita yakira email y'umuntu atazi uri kumbwira ngo ibyo wakoze twabibonye. Kenny yitegereje munsi iyi email asanga harimo na video ya ikandaho akibona neza mu mashusho bamufashe arimo arikinisha. Ataranagira n'icyo bitekerezaho cyane yahita yakira indi email ya kabiri. Ahangaha asanga handitsemo ngo agomba gusubizana nimero ya telefone cyangwa yabyanga iyi video bakahita bayishyira kuri internet. Nubwo bwinshi uyu mwana ahita bohereza nimero ya telefone. Akimara kubaha nimero ya telefone ajya kubona yakiriye ubutumwa bugufi bumubwira ngo telefone yawe juru yicaginze irimo umuriro. Serivisi zawe uherereye nazo zakije kugira tumenye aho uherereye ngo igihe cya nyacyo nikigera tuzakwactiva. Bitangira kumucanga ikibi ngibi biba bisobanuye. Agerageza no kubahereza amafaranga ariko bakamuraburiza bakamubwira ngo ntugire umuntu umwe ubibwira, buri gihe cyose tuzajya tuba turi kukwitegereza. Mu minsi ikurikiyeho Kenny ategereza ko hari umuntu uzamwandikira ariko agaheba. Nubwo ariko ubuzima bwe busanzwe ariko bisa nk'aho afite ubwoba mu rugo atakivuga cyane ndetse asigaye amara igihe kinini kingiranye mu cyumba arimo aribaza ibyamubayeho. Ku kazi kandi naho ngo Kenny ntago amerewe neza kuko wa mukeni wa kera wirirwaga afasha abakiriya ndetse ahorana inseko ku isura ye aba yarahindutse bya atarungu asigaye yigunga ndetse adashaka no gukora biba bisigaye binatuma abamwe mu manager batangira kumutonganya. Nyuma y'iminsi myinshi Kenny ategereje birangira yakiriye bwa butumwa atifuzaga, wa muntu amwohereza ahantu agomba kugira ngo saa sita zuzuye neza naramuka atageze mu gihe ngo ya video yihita ishyirwa kuri internet. Nubwo bwinshi Kenny ahita afata umwanya akabeshya ku kazi ngo ararwaye akahita ataha anyonga igare vuba na vuba akerekeza ahantu baba bamweretse. Yahageje kagasanga nta muntu n'umwe uhari ahita yandikira nimero yibwira ko nahageze bakamubwira ngo bawihanganye. Haca akanya gato akajya kubona umugabo araje araparitse kuri moto amuhereje akabox kaba kari gusa umweru agahita anafata ifoto ye agatangira kohereza umuntu kuri telefoni. Ahangaha niho Kenny ahita avumbura ko uyu mugabo nawe arimo arategekwa gukora ibi bintu nk'uko nawe bari kumuforsa. Umuntu uba warahakize computer zabo aba arimo arakoresha aba bantu ibintu byinshi bifite aho bihuriye n'inyungu ze. Kenny ahita yakira indi message iriho nimero y'icyumba kuri hoteli runaka bagomba kujyana aka kantu. Kenny nubwo afite ubwoba ariko abura icyo yarenzo agatangira kujyana uyu muzigo. Ari mu nzira atangira kugira amatsiko y'icyaba kirimo yafungura agatungurwa no kubona ari cake. Mu mashusho akurikiyeho Kenny agera ahantu baba bamwohereje agatangira gukomanga nta muntu ujya uza gukingura urugi. Arongera kandi akavuga ko abazaniye umuzigo ariko ntihagire umuntu ukingura urugi. Kenny yandikira wa muhaka amubwira ko banze kumukingurira agahita amubwira ngo uvuga ko ari mindi ukoherereje. Akimara kuvuga ibi ngibi tujya kubona umugabo witwa Hector araje ahise akingura urugi bisa nk'aho nawe arimo arategekwa n'uyu muhaka. Kenny yinjira mu nzu ya Hector bagatangira kuganira akahita amwaka telefone akavumbura ko ngo uyu mwana nawe aba arimo arategekwa n'uyu muntu utazwi. Agato Hector atangira kwibaza ibi ko babaho ariko ibi byose bigaragarikwa n'uko uriya muhaka ahita abohereza message abwira ko bagomba gukorana kugira ngo bajyanire uyu muzigo umuntu runaka. Ababwira kandi ko hari imodoka bagomba gukoresha iri muri parking. Bakihagera tubona iyi ari ya modoka twabonye filime yacu itangira hari umugore uri gushyira konaki munsi y'ipine.
bari mu nzira berekeza aho boherejwe batangira kuganira ku byo bagiye bakora kugira ngo uriya muntu abafate. Kenny atangiye gusobanura Hector ko we yarari marareba video z'urukozasoni kuri internet ndetse arimo aranikorakora, ndetse ko ubungubu arimo ararwana no kugira ngo izi video zidashyirwa kuri internet. Hector nawe yatangira kumusobanura ko ngo abari umugabo ufite famille, abafite n'umwana ndetse w'umukobwa, nta kibazo abe na gito kiri mu rugo rwe. Hagati ariko ngo umunsi umwe yasinze yaraguswe atumiza hindaya. Iyi ndaya yitwaga Mindi bari kuvugana kuri internet, byarangiye ngo ayohereje amafoto y'urukozasoni. Aya mafoto ngo wamuhakayise afatize message nizo ari gukoresha amutegeka gukora ibintu bitandukanye kugira ngo atayashyira hanze, bityo bikaba byakica famille. Muri make tanga abayifitiye ubwoba bw'uko umugore naramukabonye ayo mashusho bishobora kuzamuviramo divorce ndetse akanabura umwana we. Kenny n'ubwoba bwinshi yatangira gusa nk'aho ari kurira, ariko Hector akamugaba nacecike, yizeye ko nibaramuka bamaze gukora ibyo umuntu ari kubategeka ashobora kubareka. Nyuma y'umwanya utari muke bari gutwara imodoka baparika ahantu bababwiye ko bari buze kugera, wa muntu ahita atangira kubandikira ngo muri iyo keke harimo ibintu bagomba gukuramo. Bakoze muri iyi keke basangamo ingofero, amarinete ndetse n'imbunda. Kenny na Hector ibi bita bibatera ubwoba, bakiri kwibaza ngo impamvu baba bakeneye imbunda bajya kubona wa muntu arabandikiye message ngo hagati yanyu ninde wifuza kuba umushoferi, ninde wifuza kuba umujura. Kenny na Hector bombi bahita batangira kurebana, mu gihe kandi bari kwibaza icyo bari buze gukora. Baritegereza bakabona imbere yabo haba hari bank, hano bavumbura ko uyu muntu abayoboreje hano kugira ngo baze kwiba iyi bank. Bari gupanga kuva muri iyi misiyo, ariko Hector akomeza atekereza ngo kuri famille ye. Hector ahita avuga ngo yiteguye kuba umushoferi. Kenny we ariko ntabwo aba yiteguye kujya muri iyi misiyo, ubwo akomeza avuga ko agiye kwigendera akavaho ngaho. Hector agakomeza amutera ubwoba bw'ibyaba iyi video niramuka ishyizwe hanze. Kenny ibi ngibi atangira kubyumva, Hector agatangira kumwambika kugira ngo yerekeze kwiba iyi bank. Kenny afata inzira akerekeza muri bank, tukamubona yinjiramo akahita ashyira imbunda ku bakashere bo muri iyi bank, atangira kubategeka ngo nibamuhereze amafaranga yose arimo. N'ubwoba bwinshi bw'uko Kenny abatamenyereye ibyo ari gukora atangira kwinyarira. Ku bw'amahirwe ariko abantu bakora muri iyi banki kuko batangira kumuhereza amafaranga. Nyuma y'ibi ngibi bamuhereza igikapu kuko kirimo amafaranga, Kenny agatangira gusohoka iyi banki. Akigera hanze ahita yicara mu modoka, Hector nawe akahita ayatsa umuriro bakavanga misiyo yabo iciyemo. Bari mu nzira barimo baragenda, wa muntu arabandikira kubabwira ngo musigaye gukora ikintu kimwe cya nyuma nkahita mbarika. Abahereza ahantu location baba bagomba kuza gusiga ayo mafaranga bamaze kwiba. Bakigera ahantu aba yabohereje basanga ari ahantu hitaruye ndetse hari n'ishyamba hafi aho ngaho. Hector ahita yakira indi message umubwira ngo imodoka aragende ayangirize ariko ari wenyine. Kenny we ategekwa gufata ayo mafaranga akayajyana ahantu mindani muri iri shyamba. Uyu muhaka akomeza abizeza ko bose yari misiyo yabo ya nyuma ndetse ari buze kwita abareka bakaba ubuzima bwabo neza. Nyuma y'ibi ngibi uko ari babiri bahita basezeranaho, bose bagatangira gukora izi task za nyuma babahawe. Kenny ahita yerekeza mu ishyamba, ari mu nzira yegereye ahantu aba yeretswe kugera, ahita abona umugabo uhagaze agatangira kwizera ko uyu nguyu ashobora kuba ari we wari umaze igihe ari kubahakinga. Yitegereje iruhande rwe kandi haba hari ikintu cy'ikibox. Kenny ataranagira ikintu avugana n'uyu mugabo, uyu mugabo atangira gusaba imbabazi avuga ko nawe yategetswe kuza aho ngaho kugira ngo acane device. Afunguye box tukabona yakije ikintu kigasohokamo, iyi ngiyo aba ari drone. Bisa nkaho nawe uyu mugabo yoherejwe ahangaha ku mategeko na wa muhaka. Ibikurikiye ariko nibyo bitangaza cyane, kuko uyu mugabo atangira kubwira Kenny ngo uriteguye. Kenny atangira kumaza ngo niteguye iki? Uyu mugabo akamubwira ko ngo baba bagomba kurwana umwe muri bo agatsindira uriya mufungo. Kenny atangira kwibaza ibiri kubera ahangaha, agatangira kubaza ngo none se ninde uri bumenye uwatsinze hagati yanjye nawe. Akiri muri ibyo ngibyo ahita yakira indi message iturutse kuri wa muhaka imubwira ngo murwane paka umwe muri mwe apfuye. Nyuma yo kumva ibi ngibi, Kenny n'ubwoba bwinshi atangira kurira. Si ibyo ngibyo gusa ariko kandi ahita anakuramo ya mbunda agatangira gupanga uburyo agiye kwica uwo mugabo kugira ngo yitwarire aya mafaranga. Kurasa ariko uyu mugabo biramunanira, Kenny akahita yitunga imbunda ahubwo kugira ari we wiyica nibura. Kenny ariko akimara gukurura imbarutso asanga buryo bwose imbunda nta sasu n'imwe ryayirimo. Uyu mugabo yitegereje uburyo Kenny arimo mandazi ahita amusimbukira agatangira kumuhondagura, umukino wacu ukahita utangira. Ku rundi ruhande twerekwa Hector uba ugeze mu rugo yishimye ko ibi ngibi bivuye mu nzira birangiye. Hagati ariko akimara kugera iwe afungura telefone akabona mesaje zo kuri wa muhaka ziri kumwereza urusura ruri guseka byataye. Yinjiye mu nzu asanga umugore we arimo ararira. Nyuma y'ibyo Hector byose aba yakoze yabikorera wa muhaka, n'ubundi aranga agasohora amashusho agaragaza ngo Hector arimo araca inyuma umugore we.
Hector abura ijambo na rimwe ari buvuge. Ku rundi ruhande twereka wa mugore wo twatangiranye filme arimo arazanya imodoka muri parking, aba yicaye ahantu mu biro bisa nk'aho bihenze byataye. Nabahita yakira cya gisura kiri guseka muri telefone ye, yajya kureba kuri internet agasanga inkuru zatangiye gukorwa z'uburyo ngo abafite amagambo y'irondaruhu. Uyu mugore aba ari umuyobozi w'ikigo gikomeye. Wa mugabo nawe yigeze kuzana na cake Kenny w'umwirabura nawe ibyo aba yakoze byashyizwe hanze kuko nawe yakira cya gisura tukabona famiye irimo iramubaza ibibazo byinshi. Nyuma na nyuma twerekwa Kenny usa nk'aho yishimye byataye kuko batsinze uriya mukino. Aba yuzuye amaraso yanababaye ariko nibura atsindiye aya mafaranga. Hagati ariko ari kwerekeza mu rugo atungurwa no kwakira cya gisura cyo kiri guseka. Ataramenya kingi ibisobanuro yatakira telefone ya mama we uri kumuhamagara ari kumubaza ibyo yakoze. Mama we akomeza amubaza ngo nimba yari ari kureba amashusho y'urukozasoni y'abana batagejeje imyaka y'ubukure kuri internet. Kenny abura icyo yasubiza, mama we agakomeza arira kuri telefone amubaza impamvu yakora ibyo bintu. Mu mashusho yacu arangiza filime tubona imodoka za polisi zirimo ziraza gufata Kenny. Ziraparika aho ngaho, Kenny agahindukira rwose akabahereza amaboko ntagira ijambo na rimwe avuga, bikarangira abantu bose bahuye n'ibibazo. Kutundi dufilme twiza nk'utungutu wakora like ugakanda subscribe ukanasharinga iyi video n'inshuti zawe maze tukazahuza ubutaha. Iyi ni The Focus. Ciao ciao.